Erega Bruno none narakubwiye. Nari narabikubwiye ko ibi ngibi bizakubaho. None reba ko birangiye arakubabaje. Ubusuri yandusha iki? Ubusuri munyati uri kwiyahuzaraho niba umugarure. Yaragura icyiza. Kandi ukuri sinakwitesha. Ukuri ndagukunda. Get out of the way. Ibyo ndi kuvuga uri kubyumva cyangwa nkumva? Ngumwe, usabona nijye ntakumva. Byarayi bimeze gutya rindi buri bupande. Mwagiye mwita ku kazi mukamenya n'ibyo mugomba gukora. Ubonaga ndi ubikore ngenyine wizizi sa. Sorry bro. Nari nabanje guca kwa wa mukiriya mwene icupa ngo ryamunaniye ngo arashaka ko turimuhindurira. Ubwo nyine nibyo wagize ubwitwazo bituma uza izi saa saa tatu n'igice. Ngaho rero ujyana Kigali nkazi kwa cya ikecuru kosmo. Mama Kazungu se. Nta kindi cy'inzobe baturanye. Kandi ubangu. Come on, no catch you. Urugani sansi zawe zarazibye. Eh? Nakubundi ndakurenganya. Icyawe nukwirwa mu gikono urya unanywa gusa. Toka mva mu nzira. Hello? Yes. Ni sawa. Eh, none se wakajenga kuri iki wanse bya mafuta. Eh? Okay, basi ngaona kibazo yohereza. Ariko uyohereze yose ntugire n'imbura. Sibyo? Eh. Yemwe babite. Kenge. Eh. Aba yige ko ndo raka. Sawa nyine. Afiye kwenda kurira. Remanti, habayi. Eh? Bruno? Oui. Ibi ni ibiki? Ni sawa nta kibazo. Uribuka ukuntu kare. Eh? Wahohoteye undi mwana. Ese ni ibiki mwarimu urimo byatumaga mutonganya? Ni iki cyatumaga gutonganya Clemente? Nabumva kumutonganya. Bruno, imyenda wambari ikeye gutyo. Niwe uba yagufuriye. Ibiryo urya niwe uba yabitetse. Iyi nzu wicaye mikorobye niwe uba yabikoze. Warangiza ukamubwira uko ushaka. Mama, urambabarira nyine.
sinzi ukuntu uyu munsi naramutse numvaga afite imishi hano azanira kuva ariko ntabwo bizongera. None se ni gute imishiha uba wavanye mu kazi kawe cyangwa se aho ugenda hose uzaza ukayitura abana banjye? Ntabwo ibyo bishoboka, ntabwo byavamo rwose. Niba ugiranye ikibazo n'umuntu ntabwo ugomba kuza kugitura abana. Karana, nta kibazo, n'ubundi cyane tubanye neza kandi turi nk'umuryango wiyumva amahoro, nta kibazo, urabyirukanye nyine ibintu ntazi. Urakoze. Ese ubundi ibyo barebaga wabivaniyemo iki? Ndakubaza wabivaniyemo iki? Ndakubaza ngo ibi ni ibiki? Nditegura kujya ku kazi, keza agiye kujya ku ishuri, buri nagiye nawe ku kazi. None ibyayi ni ibiki byose urabimenya? Ubu se ukoze ibiki? Clementine, ntabwo ibyo nabyihanganiye. Udufuka twawe twa tundi wazanyemo imyenda yawe byose n'ibikapu naguhaye, wikorere ugende. Singushaka na gato, ubijyane. Ntabwo nshaka umuntu uneje umutwe na gato. Amafaranga nkurimo nangahe? Clementine, amafaranga nkurimo nangahe? Amafaranga angahe? 20. Konsenyaguye. Nose mama, wamubabariye basi. Wenda nawe bikoze bimuto. Cyangwa wenda basi umuntu abari ibintu byangiritse uyamukate ari kumureka komeza kandi. Umva, ibi ni bikureba caho mu kazi kawe. Aka nakanye. Keza, nawe boneza ujye mu ishuri. Kandi wige neza. Ndakubwiye ngo ujya mu kazi kawe. Reka nze nkuzanire amafaranga yawe. Uraza kwihangana, bura wenda mama yaraga yafite umujinya mwinshi. Turaza kumuganiza nimugoroba, araba yacurutse, turaza kuguhamagara ndetse kugaruka, si byo? Ndaza kohereza 10,000 kuri telefone, uze kugurira akantu mama wawe, si byo? Murakoze cyane mwana wanjye. Are, shira hasi ibyo nibyo. Ibyo bishwanye uswanye uje nibyanjye. Gira vuba. Mbare kabiri utakiri hano. Akire yasubiremo. Mama mwari kumbabari. Nakubwiye ngo caha, ngende. Banzi yabare nge nta mukino ufitanye nawe. Amara kurengwa mukaza kurengerwa ku bintu by'umuntu mukabyangiza bene akakagenda. Nakubwiye ngo cyangwa bitware n'ubundi si byo kuza kuzugunya. Urandeba siki? Ntabwo mva muri uru rugo utagiye, ubyumve n'amatwi yawe.